nuko bimeze cyane update mavubi amavubi arategura iyo mukino wo wagishuti n'ikipe ya Ethiopia ugomba kubera ku muri Ethiopia ku cyumweru ariko bagahita bafata rutemi kirere ku wa mbere berekeza muri Benin aho bagiye gushaka itike yo kwerekeza mu gihugu yo itike y'imikino ya nyuma y'igikombe cy'Afrika u Rwanda uba update zirimo abantu bakore kumenya n'izi yatsa ya kugeza ubu ngubona abakinyo kumeje kugenda baza Faustin ashaka bashize amakaririmbo kamavubi gakeye gakanye n'igihe abantu babagakumbuye tukavugiremo igihari rero kubakinyi bakomeje kugenda abaza uti gahunda iteye ite muri rusange biganjemo abakina hanze y'igihugu muri 11 bahamagawe muri rusange wamaze rero kuhagera akaba ari umuvandimwe witwa Kagere Medi akaba rero yamaze kuhagera nawe ku munsi w'ejo yarahageze rwose nabonaga bamwakira tambuka neza mu mu myenda y'ubururu neza avuga ati nanjye ndagufatanya na bagenzi banjye mu bandi bakinyi bari bahageze rero undi munsi ari wabanje ni abakinyi barimo Hakim Sahab Bizimana Jihad na Habimana Glenn bose baturutse ku mugabane w'Uburayi by'umwihariko mu gihugu cy'Ububiligi bakaba rero nabo barahageze tubutse rero ko iyi kipe nyine nk'uko twababwiraga bariho barakorera imyitozo kuri Intare Secondary School hariya ibugesera kubera ko nicyo kibuga cyonyine cy'ibyatsi ishobora kuba cyagaragara kandi cyiza abantu babyuka neza cyane ko stade zakinirwa stade dola mitsi ariko tona muri Benin n'ubundi ari ikibuga cy'ibyatsi no kuvuga ngo zone naturelle nyine nkuko babivuga ubwo rero ntabari gukorera imyitozo uyu munsi rero ni imyitozo ya nyuma mbere yuko berekeza hariya mu gihugu cya Ethiopia bazaguruka ku munsi wejo bakajya gukina ikipe y'igihugu Ethiopia the Walix bazakinira aho bita rero Adama Science and Technology University Stadium kabaro ko gahunda ziteye ubwo abandi bakinyi benshi bo abandi bakinyi benshi bo bazabasanga muri Addis abandi babasange Ikoton ubwo babitwa ba Mutsinzi Ange nuko bizaba byifashe abitwa ba Olivier Gishweka nuko bimeze bazabasanga hakurya iyo ngiyo ubwo rero no gutegereza tukareba gusa nta gihe gihagije gihari Claude kuko urebye uwo mukino bazakina na Ethiopia ubwo urumva bazakina kuri 19 muri Ethiopia ku cyumweru ubwo bafate indege bazagera muri Benin kuri nuva kuri Benin bazagera kuri 20 kubera ko kuri 20 ni chartered flight nta kibazo ni nzira imwe kugenda one way noneho ubwo urafunga ikintu gihari muri Benin ikigaragara cyo bazahakorera umwitozo umwe sibyo yego umwitozo umwe bazakorera kuri stade bazakiniraho niko gahunda zimeze rwose urumva ngo kuri 27 nimwe ya myitozo nyine uba wemerewe n'amategeko ukora mbere y'amasaha 28 mbere y'umukino ubwo rero akaba ari uko bimeze ngo abakinnyi bazahurira n'ikipe Ikotonu ni Rubanguka Steve azavuye Moldova Rubanguka Steve muri ekipa Zimbro yego Imana Shimwe Emmanuel Mangwende azava Maroc itajya Ikotonu kuri 27 nibwo azaba hageze saa 3:05 z'ijoro yego hanyuma umuntu bita Mutsinzi Ange 20 nabwo nibwo azaba hageze saa 10 n'igice yego kwizera Olivier uzajya Addis niho azahurira Addis kwa gatandatu kwa gatandatu ku itariki 18 saa 1:10 nibwo azaba hageze azabasanga bole ari Addis Abeba mu rwa mukuru Addis Abeba kabari rero aruko bemeze mu bakinyi 11 b'abanyama bakina hanze y'u Rwanda bahamaga mu ikipe y'igihugu Amavubi ya noko gahunda zimeze mu Mavubi no gukora deal muri Benin mana nyagasane karusarusa Benin no kuyifatiranira mu rugo tukazaza Kigali abanyarwanda bakumba ya Mavubi abantu amazi iminsi bampamagara bavuga bati jezi tuzazikuraho ko huye tuzaba twayuzuye ko dushaka kujya gutsinda ubwo rero ibi byose bizaterwa na resultat tuzakura mu mukino uzabera muri Benin dufite amanota rimwe kuri atandatu dufite amahirwe muri match zisigaye urumva muri match zisigaye uko arenye eshatu zizabera mu Rwanda kandi muri izo match attention ku rupapuro ni imwe mu makipe akinika kuko tubibona ku rupapuro kuko Benin nayo ni ikipe Garno Toror ni umutoza mushya nawe ukishakisha ubwo twakagombye kuyiprofita mu by'ukuri nabwo byose bakaniye baravuga bati nta mpamvu yo gutsindirwa mu rugo ko natwe imibare ntabwo imeze neza match rero mu by'ukuri kuri 22 ni match ikomeye cyane cyangwa se icyo abanyarwanda batakeneye kumva mu twiyamo no gutsindwa koriyo bwaba gutsinda match n'ibyanga byanze unganye Benin tuyitsindira Kigali kuri 27 urumva byibuze tube dufite ngahe atanu ubwo dufite twaba dusaruye ne dutsinda Kigali twaba dufite atanu twaba dufite kandi ukuye ne kuri Benin n'irindi rimwe twakuye kuri Mozambique ubwo tukazategereza Mozambique hano Huye Senegal yo
nibindi bindi bwo umuntu azabivuga wenda ko iminsi zagira icumacuma yo biba bikaze ariko Mozambique ni tipe yitwa Benin hano Kigali akamavubi ni mwikamate rwose mureke gutera gahinda abanyarwanda dore nta n'icyizere babafitiye benshi ariko ni bwahinyuze prove them wrong kabisa ati gufatira Beni wabo rero nge ndumva ariko kujya guhiga ingwe witwaje amacumu n'imeta Beni bahindiwe n'izina bamara bifuze neza basigaye bayita Chita ntago bikiri inkima Ekirey nagire kire kire Ekirey bwo nakirangwa ngo ni inkima ubu ikipe y'igihugu bahinduriye akazi izina ry'akabyiniriro ubu ni Chita ni ibisamagwe n'ibintu bimeze nk'iby'ingwe bitari ihuta bari ka Chita ujibona na noze ni kinyoga kitwa Chita akantu gashushanyije kuriya karihuta cyane mu bundi nicyo kintu cyane kimwe ka mbere cyane cyane kazwiho ino kwihuta kabisa rero cyo ni bya bindi hari umuntu yaje gutanga igitekerezo ngo niba amavubi tutakibona ari gisimba gikanganye duhindura izina urumva tuyidukanga abantu urumva nabo bavuye kuri reze kireye inkima inkima bita Chita inkima nashakishije inkima njye narakarebye kireye kuri Google ndeho nshakisha nyambona rakantu kafite umurizo zamwe ifite inkima sakara kameze nka kabwa ubwoya bwinshi inkima oya kameze nka nakantu gafite agasura kajya kumera nka agakise buye njye wabonaga nabandi kugira ngo ni gifuku ariko gafite umurizo uzamuye uriho ubwoya bwinshi kaba gahagaze gutya wa mugani gafite agasura kajya kumera nka nakantu kakabe ba kameze nka kabwa gafite ubwoya bwinshi cyane ndakabonye nabandi kugira ngo ni ifuku ariko umuntu aranyanikira arambwira ati mu Kinyarwanda bakita inkima ngitwa Tree Square mu cyongereza 3 square kaba kuri ibiti iyo ni Benin rero ifite abakinnyi benshi bikinira mu Faransa mu byiciro bya kabiri ariko ikagira umutoza ukomeye cyane yego Gernot Trol ikagira umutoza umenyereye Gernot Trol ni umwe mu batoza b'abahanga akaba ari umusaza w'umudage yagiye atoza ama equipe menshi cyane rero agiye atandukanye yatoje ikipe y'igihugu ya Nigeria ni nayo aheruka gutoza urumva atoza Burkina Faso yatoje Gabon yatoze ikipe ya Nigeria atoza ama equipe nka Nantes atoza Bordeaux ama equipe nka Nice urumva n'umusaza ufite experience ku myaka 69 Gernot Trol dore ikipe bari bitabaje ubwo baheruka gukina na Mozambique bari bahamagaye abazamu batatu umuzamu wa mbere yitwa Saturnin Alagbe afite imyaka 29 wari uzuwa 30 akina muri Dijon mu Faransa bari bahamagaye yitwa Marcel Dadinou na Serge Obasa abone waza hanyuma mu defense bari bahamagaye Serge Obasa akina muri Buffalas Buffalas hanyuma ubita Marcel Dadjidou akina muri GDR Stars muri FKF noneho bahamagara ba defense barimo uwitwa Khaled Adenon ariko arakuze ni ikipe mu Bugereki ariko yamaze igihe mu defense rukomeye cyane yamaze igihe hanyuma bafite uwitwa David Kiki ukina mu ikipe yitwa Farul Constantin muri Romania bakagira Olivier Verdon ukina muri Rodo Gretz Razgrad my dear friend bafite Yusuf Asogba akina muri Amiens mu Faransa bafite Cedric Hutonji akina muri Angers mu Faransa bafite Wabita Mervin Doremos akina muri Chambly mu Faransa bafite Mohamed Tijani ukina muri Zbrojovka Brno iyo ni yo muri Republika Ceka bafite uwitwa Abdul Rashid Mumini umwana mutwa barimo introduce akira muri Ayema ni wabo muri Sakamo Rabiu nawe umwana mutwa ya muri Aspark hanyuma muri midfield hagati mu kibuga Jordan Adeoti akira muri Lavar mu Faransa bakagira Cesi Darmegda akira muri Po mu Faransa bakagira Mateo Arvi ukina muri Dijon bakagira Junior Olatan wo muri Chamois Nord-Est mu Faransa mu byiciro byo hasi fiyo bakagira Salim Bawa wo muri Cote Sport Garoua wo muri Cameroon bakagira Doku Dodo ni mubi cyane wo muri Simoa mu Misiri bakagira Hassan Imran wo muri Chabab Mohamedia muri Maroc barutayiza bafite uwo bita Stéphane Sessegnon Kibamba Kibamba mzee wa kazi bakina muri Sirense hanyuma muri Marta bakagira Joder Dosu wo muri Clermont Foot cyane ze gukina cyane n'umwe wakinnyi bakomeye cyane bazatuzonga Joder Dosu rutayizamu babutsinze hano Jimmy mwe mwiteguye aza bahubanganya Steven Munier wo muri Brest bakagira Sebio Suku wo muri Sandosen bakagira Tosin Ayegun wo muri Zurich hanyuma bakagira Anger Chibozo wo muri Amiens ibi ngibi rero ntabwo bidukanze kubera ko twakinnye na bakari dukuri mbaye wo muri Chelsea dukina na ba Naples Bendy